Ese nawe iki kibazo ujya ukibaza? Kuko hariho benshi bakibaza, sinzi nawe niba ujya ukibaza. Kuki indege zisunikwa mbere y'uko zihaguruka aho ziri? Waba usanzwe ubona iyi mashini iyo ugize amahirwe yo gukandagira imbere ku kibuga cy'indege waba ugiye ku rugendo cyangwa uvuyemo. Akenshi iyo uri umugenzi wicaye mu ndege, mbere yo guhaguruka uzajya kubona ubone itangiye gusubira inyuma iva aho yari iparitse. Nyuma gatoya ukumva moteri zirakijwe, ubundi ukazagira cyangwa wagize amahirwe yo kubibona ubirebera ku ruhande. Rimwe na rimwe ubona iyi mashini isunika indege ukibaza ko ati mbese ni ngombwa? Ese indege ibuze imbaraga zo kwisubiza inyuma? Izi mashini rero mu mvugo zikoreshwa mu bibuga by'indege zikunze kwitwa pushback tractor, kandi bikaba bihita byumvikanisha akamaro kayo. Kandi iyi mashini ni imashini ifite agaciro cyane mu buzima bw'ikibuga cy'indege, ku buryo nta n'ikibuga na kimwe mpuzamahanga ku isi cyakwemererwa gukora imirimo yacyo kidafite iyi mashini. Si ihame ko indege yose ihagaze mu kibuga iba iri bukenere gusunikwa n'iyi mashini, kuko biterwa n'ingano yayo, intera distance ndetse n'icyerekezo ihagazemo irebamo, ugereranyije n'inyubako ziri hafi aho, cyane cyane izo abagenzi baturukamo binjira mu ndege zizwi ku izina rya terminal. Iyi rero nk'uko izina risobanura byifashishwa mu gusunika indege izivana aho ziba ziparitse hagati yo gusoza urugendo no gutangira urundi, ikazisunika ikazigeza aho abantu batari cyangwa se ahitaruye abantu, ku buryo abapilote b'indege bashobora noneho kwatsa moteri z'indege ikaba yakwijyana ikoresheje imbaraga zayo bwite. Cyakora zikanakoreshwa mu gukurura indege cyane cyane nk'izagize ikibazo ziri ku butaka, kugira ngo zivanwe aho zagiriye ikibazo zigezwe aho zigomba gusunikwa hitwa hangar cyangwa se hangar. Nk'uko tubona imodoka zikururwa zijyanywe muri garage. Uti ese ahantu hitaruye ni hehe? Hitaruye iki? Sobanukirwa. Ahitaruye ni ahantu indege yaba ihagaze mu gihe moteri zayo zamaze kwaka, bikaba bitateza impanuka iyo ari yo yose ku bindi bikoresho, abakozi mu kibuga n'abagenzi bandi banyura muri icyo kibuga cy'indege, bitewe n'uko moteri z'indege zigira imbaraga zo gusunika cyangwa zo gukurura umuyaga mwinshi imbere n'inyuma yazo. Izo mbaraga zikaba ari nyinshi cyane ku buryo nta muntu wahangara ingaruka zirimo urupfu zaterwa no kuba hafi ya moteri, imbere, inyuma no ku mpande ziyegereye igihe yamaze kwaka. Iyo rero ni imwe mu mpamvu zituma habaho icyo gikorwa cyitwa pushback, kuba kibaho mbere y'uko izo moteri zicanwa mu rwego rwo kwirinda impanuka. Izi mpamvu nanone ni umutekano wa moteri z'iyo ndege igomba gusunikwa. Mu by'ukuri moteri zishobora gusubiza indege inyuma, ariko hari impamvu nyamukuru nk'eshatu zituma bidakunze gukorwa. Iyo moteri yakijwe ikurura umwuka mwinshi imbere yayo, uwo mwuka ugahuza n'ibikomoka kuri peteroli jet fuel, bigatwikirwa mu gice cyitwa combustion chamber, noneho bigahita bitanga imbaraga za moteri bituma igendesha indege. Gusa gusubira inyuma rero rimwe na rimwe bisaba yuko umwuka ujyanwa imbere kugira ngo indege ibashe gusubira inyuma. Bitewe rero n'ahantu indege iba iparitse gate, hari abantu bahakorera benshi ndetse n'ibikoresho byinshi biba biri aho hafi, ndetse hakiyongeraho kaba ari na hafi y'inyubako z'abagenzi baturukamo bajya mu ndege. Kandi izo nyubako z'abagenzi akenshi zigizwe n'ibirahure binini. Biba bishoboka yuko ya moteri yaterura ibyo bikoresho, igaterura n'abakozi ibiri hafi aho ngaho byose,
hanyuma ikabijugunya kuri za nyubako, ndetse no mu gihe yakurura umwuka ikaba yakururamo bya bikoresho byose n'abakozi byose bikisanga muri moteri y'indege. Ibintu byateza impanuka zikomeye cyane zirimo n'urupfu ndetse no kwangirika cyane kw'indege muri rusange. Iyo ngiyo akaba ari impamvu ya mbere twarebaga ishobora gutuma indege ihagurukira cyangwa se iparika ahantu hitaruye abantu cyangwa se inyubako. Turimo no kureba hitaruye hariho. Noneho impamvu ya kabiri niyo bita auto pushback. Auto pushback cyangwa se kwisubiza inyuma byirindwa nanone kugira ngo hagabanywe amavuta menshi jet fuel indege inywa, kuko iki ari kimwe mu bintu bihenda kinazamura cyane ibiciro by'ingendo zo mu kirere. Moteri rero zakenera amavuta menshi yo gusubiza indege inyuma, bigatuma ibiciro by'ingendo zo mu kirere zikorerwa mu kirere nyine z'indege, bigatuma ibiciro byazo byiyongera kuko hatakajwe amavuta menshi yatakari muri moteri mu gusubiza indege inyuma. Impamvu ya gatatu rero indege ihagarara cyangwa se iparika ahitaruye inyubako cyangwa se abakozi ndetse n'abagenzi. Indi mpamvu ya gatatu ni uko abapilote hari igihe baba badashobora kureba inyuma y'indege. Iyi nayo ni iyindi mpamvu ishobora gutuma hirindwa cyane kuba indege isubira inyuma, kandi pilote cyangwa se umuntu utwara indege atazi neza niba inyuma y'indege ari nta nkomyi cyangwa se ko ari nta nkomyi cyangwa se nta kintu gishobora kubangamira kiriyo, kuko mu gihe atizeye ko umutekano w'inyuma cyangwa se inyuma nta nkomyi iriyo cyangwa se na obstacles ziriyo, icyo gihe yirinda kuba yasubiza indege inyuma mu gihe atari kubona inyuma y'indege uko hameze. Ari nayo mpamvu muri pushback hagomba kuba harimo undi muntu cyangwa se abantu babiri aribo bitwa wing workers. Aba ba wing workers rero inshingano yabo cyangwa se umumaro wabo bagenda bacunga inyuma y'indege kugira ngo amababa y'indege ataza kugira icyo agonga, cyangwa se kugira ngo barebe neza mbere y'uko indege ihaguruka ko umutekano w'inyuma y'indege usesuye. Ariko nanone uku kwisubiza inyuma ni kwagira ingaruka zingana, kandi ibi ngibi bikaba byaterwa n'aho moteri ziri ku ndege. Ingaruka nyinshi cyane zaba ku ndege zigera mu moteri aba munsi y'amababa. Ku ndege rero zigira moteri ziri munsi y'amababa ziba zegereye ubutaka cyane ku buryo zishobora kuyora ibiri hasi zikaba zagira ibyo zangiza. Aha ngaha urugero twafata ni nko ku ndege za Boeing, Airbus ndetse na Embraer, ari nazo zikunze gukoreshwa cyane mu ngendo nyinshi. Ariko noneho ku ndege zigira moteri hejuru kandi ku gice cy'inyuma twavugamo nka Bombardier CRJ cyangwa se Michel Dogra 80 hamwe na Gulfstream. Usangaho izo ngaruka zo kwangirika kwa moteri zitari ku rwego ruhambaye cyane. Noneho sasa pushback ikorwa n'ibikoresho bibiri by'ingenzi. Ibyo bikoresho ahubwo umenya ngo ni ibihe. Kora subscribe ukurikire dukomeze tukubwire pushback ibikoresho biba bigize, cyangwa se kugira ngo igikorwa cya pushback kibeho nyine cyo gusubiza inyuma indege nibihe bikoresho bigiramo avantage nyine bifunctioning. Ubundi pushback tractor ari nayo mashini ifite imbaraga zo gusunika, nazo zagendera ku buremere bw'indege igomba gusunika, kuko mu gihe indege igomba gusunikwa na pushback tractor, niba indege ifite uburemere burengeje ubwa pushback imbaraga igomba gutanga, icyo gihe pushback ntabwo izashobora gusunika iyo ndege. Ni ngombwa rero yuko imbaraga za pushback tractor zigomba kuba ziruta
iz'uburemere bw'indege igomba gusunika. Ubwo igikoresho kimwe ni pushback tractor, noneho ikindi gikoresho cy'inyuma, ikindi gice cy'inyuma hari ikindi cyitwa toba. Ubundi abanyarwanda bakunze kucyitwa ngo ni tobari, ariko ni toba. Iki gice kandi cy'inyuma toba gihuza iyo mashini ndetse n'akandi gacomekwa imbere ku ipine y'indege. Kandi toba nazo zigira amoko atandukanye bitewe n'ubwoko bw'indege iyo toba iri buze gukoreshwaho. Ntabwo toba runaka yakoreshwa ku ndege iyo ari yo yose. Buri cyiciro cy'indege kigira toba igikoreshwaho, kabone naho pushback tractor yo itahinduka. Ubwo nyine bishatse kuvuga ko iyo indege irangije gusunikwa igahaguruka ikagenda, hakaza indi toba yakoreshejwe ku ndege ya mbere iragenda, hakazanwa indi ihwanye n'indege ije iri buze kuyisunika. Ubwo toba irahinduka, kabone naho pushback tractor yo itahinduka, ariko toba igomba guhinduka kuko usanga indege ije idahwanyije n'iyahagurutse. Cyakoze nanone toba ishobora kudahinduka mu gihe indege zihuje ubwoko. Ndabibutsa kandi yuko izi mashini zitwarwa n'ababifitiye uruhushya, ntabwo ari uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga bisanzwe, ahubwo ni uruhushya rwihariye rutangwa n'ikigo gishinzwe indege za gisivile mu gihugu runaka icyo ari cyo cyose, kandi iki kigo akaba ari cyo cyitwa Civil Aviation Authority CAA. Nabwo kandi uru ruhushya bakaruhabwa nyuma y'amasomo ndetse n'amahugurwa yihariye bahabwa ku bijyanye no gukoresha ndetse no gutwara izi mashini. Nk'uko kandi binagenda ku zindi mashini zose zikoreshwa ku bibuga by'indege. Hanyuma ubu twasoje gukora subscribe, dukore na share niba twayisoje. Tugarutse kuri pushback rero, twababwira yuko muri iki gihe hariho n'izisigaye zidakenera toba, arizo bita tobarless track. Izi zo rero ziba zifite ubushobozi bwo kwegera ipine cyangwa se amapine y'imbere, nanone kandi bitewe n'umubare w'ayo mapine ikayaterura yose, ubundi igasunika indege igendesha y'inyuma gusa. Ibi bikaba bisobanuye ko inganda zikora toba zishobora guhura n'ingaruka z'igihombo, kubera ko akenshi zigenda zirekeraho gukoreshwa. Ibyo rero bimwe mu byo nari nateguye kubasobanurira uyu munsi ku bijyanye n'imirimo imwe n'imwe igiye ikorerwa ku bibuga by'indege. Niba ari ubwa mbere rero ugeze kuri iyi channel yacu, kanda subscribe, kandi na share na comment na like byose. Kandi niba atari n'ubwa mbere usangize inshuti zawe. Nkomeza kukubwira ngo kugira ngo ukore na notify kugira ngo ibiganiro by'ubutani bizagucike, kugira ngo ibi biganiro mwabiteguriwe na Silas Maker Entertainment. Aho niho uri buze gukora subscribe. Katugushimire rero utatwongere gurira kuri channel tureba andi makuru acukumbuye ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Sawa, ugira ibihe byiza, Imana ikurinde cyane.